Yes, reka twongere tubasuze cyane tubifurize igicamunsi cyiza aho mutwumva muherereye nizere ko mumeze neza cyane abatwumva rwose muri ku mugabane wa Afurika turabakunda cyane abatwumva muri ku mugabane wa Amerika ndetse namwe mutwumva muri ku mugabane w'Uburayi mwese rwose reka tubifurize kugubwa neza ari nako kandi tubaha ikaze muri amakuru yo muri iki gicamunsi cyo ku wa tariki 27 z'ukwezi kwa gatanu umwaka w'2024 turagarutse mu kiganiro turagarutse makuru akomeye cyane turagarutse mu miripuko y'amakuru akomeye cyane y'ibikomeje kubera hano ku butaka bwa Repubulika ihana na Demokarasi ya Kongo ni mu ntambara rero ikomeje guhanganisha M23 mw'abantu mwe ndetse n'igisirikare cya leta Kongo FARDC imirwano ikomeye cyane irimo irabera mu bihe bice bimeze bite update tugeze muri wa mwanya mukunda muri benshi cyane umwanya tuba tubapudetinga atubageze mu bice byose uko bimeze hanyuma rero ikaze kuri mwe mwese mutwumva ariko kudesha po rwose kuri mwe mwakanze kuri subscribe hanyuma nawe mutarayikandaho rwose tubifurize isha nihirwe kandi tubasabe mu byukuri gukanda kuri subscribe sina makosa wiriwe neza meze neza fighter murare ni yose kabisa ndabyumva wabyumvishe rwose ndumva ugenda uturagurika ha bimeze bite rero meze neza nje nta kibazo uyu munsi ngiye kugaruka hano muri Tongo mbabwire noneho icyitwa idonido cyangwa se amakuru yuzuye kuri ya masasu yavugiye muri Tongo mu masaha y'umugoroba mu mugoroba washize twari turi muri tariki 26 mu masaha y'umugoroba nibwo rwose haraye humvikanye amasasu ndetse twanayiba breaking tubabwira ko yavuze ariko ntago twigeze tubabwira mw'abantu mwe nk'aya masasu yaraye ibi ngibi cyangwa se hari habaye iki n'iki n'iki muri aka kanya rero tukaba tubibazaniye gatanu kuri kagenzi kako sina makosa ndakuva fighter turaza kugaruka muri nyamitabo umwe mu bazarendo navango bari bahedinze cyangwa se waruri wabarizwaga mu bayobozi yego akaba yitwa Moses cyangwa Moise Moise cyangwa se Moses ubu tuvugana na 23 yamaze kumuta mu mvuto biramubitse hanyuma M23 hari kiri mu mutware se ntacyo cyamumvugisha hanyuma ikindi twamenye impamvu uwitwa General Inyasi yahungiye hano igoma niki cyamuteye guhunga mw'abantu mwe muraje mubimenye gusa ibi byose twabikurikiranye nyuma uko twababwiye ko rwose yahunze ava muri bira bice iyo muri za Masisi aza hano igoma ese yatinyaga iki byose turaje tubikugezeho gatanu kuri kagenzi kako bamwita Kisekedi Chilombo Antoine Felix Kisekedi Chilombo mucancuro muri Kongo mucancuro umumiri seneri uyu mugabo amakuru dufite ni we wamugize umumiri seneri ni general ni surutari make ni wamugize umumiri seneri bavuga ati ni umumiri seneri atameze nk'umumiri seneri ntashe yageza kwa nyagihugu bamwita Patrick Muyaya akitwa na Rutundura abagabo ngo yamaze kuba birandura uwo bita Patrick Muyaya ministre w'itumanaho no bita Rutundura impamvu yababiranduye mwari muyizi muraje muyumve ndaje nyibakubite mbaho icyitwa idonido nta handi mwabisanga ni kuri official kare atarira bamwita Traore perezida wa Burkina Faso Traore wini perezida wa Burkina B cyangwa se wa Burkina Faso yohereje abasirikare magana baje gukora iki kambuvuge mu gikongo mana ubwo ni mu giswahili ni mu giki yamaze gutuma nusi giswahili urakize yatumye ingabo yohereje ingabo yatumye ingabo ibihumbi n'ibihumbi zageze hano icisha sa ndetse birateganya ko mu kanya gato Antonov zigiye kuba reportinga cyangwa se zigiye kubatura hano igoma bakinjira ku rugamba ndetse icyo ni giswahili bivuzemo oya ubwo ndagenda mbivangavanga je suis le congolais umukobwa mana aragucangaga kubitamo agaswahili akahita kubitamo agafaransa wapanga kumuvanga agahita ashyiramo n'akaringara nanjye rero buriya ntujya
ikikuranga umukongomani rwose ni ukuvanga avuga indimi nka 20 mu majyaruguru iyo umucanganyishije n'igitora gishiramo igitoro se ni igiki kandi ikindani abanda ningo burya ngo nabo nubwoko bwaturutse muri Uganda wakubita wakwigiranye ni nyinshi akagukubita mu izindi zimi zivanze ugacanganyikirwa akakuvanga zandimi nka 100 no guhebeba yahebeba yavuga n'izihene ariko akagucanganyikisha eh so rero nanje ndagenda mivanga vanga ariko papa si nuko tujye kubagezaho amakuru kandi rwose mukaza kuryoherwa muramenye impamvu muya ya narutundura kisekedi ababiranduye muraza kumenya ikindi kandi yuko rwose abarundi imirambo iri kujya Bujumbura ari myinshi cyane imirambo nituvuga imirambo mu byumve vuga ngibitsika imirambo nibitsika ibitsika sinye ndabizi ntabyo nge ntabwo njya mbesha nta kirundi nzi nge ndavuga ibyo nzi rero ya byose rero tugiye kubikuvira imuziri muzingo mu byukuri muri rusange sina makosa ni wowe ugiye gutangira ariko mbere uko dutangira mu kiganiro Purito maze kwimenyera duhita tubanza kubigenza dutya Yes, sina makosa mbere yuko nza ninjira hano muri za masisi banza udutambageze muri nyamitabo bamwita Moses ya akaba yamaze gufatwa cyangwa se yacakiwe n'intare za Salamu ni muri operation M23 yateguye uyu muvandimwe bita Moise kavuge Moise niho hari abarabyumva neza Uyu mugabo yari umuzarendo ariko yarakoze igisirikare muri FRDC ngabo za leta ya Kinshasa leta ya Kinshasa cyangwa se uyite leta ya Kongo uyu mugabo nyuma yuko avuye rwose muri FRDC akajya mu kizarendo nyuma yuko abonye ko muri FRDC kwiba ntago bijya biborohera kwambura ntago bijya biborohera kubitewe n'imyitozo bahawe yaravuze ati reka ibisimba ishoboye nongereho uyu ni umuhungu waho bita ikanzenze ikanzenze umuhungu wa kanzenze abatwumva muri kanzenze murakomeye abatwumva mwarabaye za kanzenze mumeze mute ubonya foto nakorereje reka nzenye igicebe cyabe reka nzenyishire kuri ntuza kuri thumbnail abantu muze kubimubona uyu muhungu rwose w'ikanzenze Moses wabashe gutabwa mu mvuto nyuma yuko ari we waruri imbere cyane imbere mu rugamba n'abazarendo bari bishore bagiye gusahura cyangwa se gukora bwa bya bikorwa ntabwo bari bagiye mu rugamba bari bagiye kwambura none se si ugusahura nta kwambura no gusahura byose ni bimwe bose ni bimwe nyuma yuko yari ari kumwe n'uwo bita tega aba baramuzi cyane hariya tega munda tegera kazaza ni nyamutegera kazaza sinze nimba ariko bisobanuye sinze nuko yitwa tega ngo ni major twagiye bakuzamuke nyuma yuko 23 twababye ko ejo yaramukiyeyo bajya kwibaza rukara za bukara bakamanura inka 23 igategura urugamba Naba mu gitondo bakubitanye nawe bazamutse te nabagiye kwibiza inka zari zisigaho bita kusinga. Kusinga. Ngo bakuza mu kengo kuko bamwemera nk'umuntu wari uvuye muri FRDC. Basanga urusinga baruteretsemo amashanyarazi. Ne ya mubatuye. Bahita we. Buriya nta kintu kinezeza nko kuba umuzarendo yaragiye kwiba. Bakamufata. Ngahita numva bamucacye atararenga umutaru twikomereze. Bakuzamukiye hari kanze mpitse njya kuri ya page ya hariya muri za tongo naho bumve ukuntu ibintu yakuza bakuzamukiye bagezeho bita mu rugaraga M23 ngiye kuyiha gahunda numva ariko ngiye kubaha gahunda ifatika wakumva ariko ndabyumva bakuzamukiye bagezeho bita mu rugaragara aho bita mu rugaragara abantu bahumva rwose ara mu nzizero zo ko ba Karoli ko ba Mike ko ba Yaniki aho barahaze neza cyane Tuzana n'umuvandimwe wanjye bitane iki uba nka zankamira. Ni haryamye. Samwita Karoli. Yitabye Imana ariko. Bakuzamukeho hejuru aho ngaho mu rugaragara.
bakubirindukiraho hejuru bagana bita kwankanika kwankanika mu bikubi byo kwankanika bishoreye n'imbundi bari bafite burya ngo namaze kumenya ko bagiye bafite imbunda zigera muri ebyiri uyu uri imbere wari ufite imbunda ngo n'undi wari uri inyuma abandi yari zari inkoni n'amacumu nuko ubwo bageze imbere kwankanika naho M23 yashinze amata yamaze kwegera imbere urumva muri amiringo cyo kwankanika abantu bahaza aho hejuru yo kuba dive bahari ya za mihanga abantu barusengera kwa dive barahaza nuko muri iyo mirongo cyo kwankanika nimwo M23 yari yabateze mbushe Moise arakugendera intambwe yo kuhindageza aho ngaho akigera ku gikuru cyo kwa Claude uyu Moise ni umuzarendo wari uri imbere urabona aho igikuru cyankanika n'icya Claude bitandukaniye ubu kugira ngo birinduke ureba aho bita muri tabera aho hasi kwa Rubel muri iyo mirongo itatu niho yatambutse bahita bamufata mu mashingo bahita bamucakira byihuse ako kanya abari bari inyuma ikintu bakoze bahise bakinagira barirukanka basubira inyuma amakuru atugeze muri aya manywa ni uko ngo bahise bamujyana aho bita mu kajagari bahise bamujyana ahantu bita mu kajazi n'akataraza zakazana bahise bamujyana mu kajagari ubu ngubu ntihari guhatwa ibibazo bita Moses ariko bamuvandimwe nimumuhohotere mumwere mumujyane ku mafunzo di waguha telefone ukamuvugisha ko nzi ko muziranye ijambo rimwe wamubwira niri ndabizi ko muvugana twavuganaga cyane sareta n'ubundi reka nze mbivuge n'ubundi ntaheza n'ubundi nenda gusubira mu mazarendo M23 mu mbara mushuti yajyamaga amakuru aho bamujyane kufunza Moses uzadivuga rwose ntibagiye yaguhaga amakuru yaguhaga ntago ari ayo yishimye babaga babirutseho akakubwira ngo sha uzi ko uno bitera itigira murasa umuvandimwe n'ampaye amakuru ngo fada wacu wamumanitse ariko ntabwo abazi ko uraza kuyashyira kuri ofisho arabizi kuko basanga ari kunganiriza kugira ati sha ujye njya kure ngo uhe amakuru ukuntu bari ino batumerewe nabi urumva rero umuvandimwe rwose M23 ndabizi ari kutwumva ba Claude hariya ba Claude rwose nimumukubita ibiboko byinshi ahubwo bamujyane icyanzu mumuha amafunzo kandi nawe biroroshye kuko yabaye no muri FARDC nibura hari agasirikare kare hari icyo bita nosiyo utunosiyo ubwo banza umbwire nk'umuntu umuzi muri za nyamitongo uri kumwe uyu muvandimwe hari ubwo yagiraga urugomo rwinshi cyane oya nta rugomo yagiraga rwinshi cyane ubwo twakinanaga n'umupira usibye ibintu byo gusahura wenda yabona nk'agakuko k'abandi kuko numvisha ari umuvandimwe twaza tuganira wowe hari muri Congo FARDC ngo uko byameze kose nkaguye ku nkoko ngayishyira ku mukanda nkakirengagiza kajya mu ndake cyangwa se muri ambushi ahantu mbese ukibaza uti uyu musirikare ushyize inkoko ku mukandara ari nzima ubu koko ni ikoko ari muri ambushi cyangwa se ari mu ndake ari muri kava biragenda bite uyu mutipe twariganye ni nyakariba uriya twariganye cyane ni kurege wanjye kanze muterere akamu muri 23 wenda mukubite nk'inkoni ijana ubundi bamujyane ku ifunzi ariko batamufashe waba umugabye kandi njye bamurekuye nk'ubu tuvugana babarabuye bamurekuye sajyahe nase ni padiri ngo baramureka ajye gusoma misa cyangwa ni pasiteri ngo baramureka ajye mu materaniro none se nyine harajya ku mafunzo ubwo rero amaze gutabwa mu mvuto uwo bita tega n'abambari be muri Nyamitawo naho ngo bavuyemo iyo bari guhumekera insigane niyo ngiyo za buku aha sinamakoreka mbinjiza hano muri za tongo mbabwira rya shano ryaraye rigwiriye ariko ngo hari n'akandi gakuru wambwiye ngo kabaye muventura wa ngo niba ari utuntu bagiye bakora niyo nkuru niyo ngiye kwinjiramo arabinageho hari abantu basigaye bica izina rya M23 bakaryica rwose ni ukuvuga ngo amakuru ni amakuru afitanye isano yatewe na ya masasu yaraye avugira muri tongo nta handi mwasanga amakuru nk'aya ngaya rwose usibye kuri Eugene official rwose ni ukuvuga ngo hano hantu haraye havugiye amasasu hafi aho ngaho hariho niba ndamwita umugore niba ndamwita umukobwa ucuruza umubiri uramwita maraya
hanje ntago burya indaya njya numva wagira ndamututse niyo mpamvu nivugira ngacuruza umubiri nose umubiri nibicuruzwa none so umubiri we karaka uyu mukobwa rero usibye kuba acuruza umubiri agira n'ibintu byo kunywa bisembuye ariko sabivuga neza usibye kuba ari indaya acuruza n'inzoga none se nukuvuga ngo hari bamwe mu basirikare ba M23 ubwo bamwenyewe abayoboye hari ababanze kubacakira sinzi niba batabonye babafashe aba basirikare mu masaha nimugoroba bikojejeyo vuga ngo binyakwiye binyabyijeyo niyo bari bagiye gushaka icyo kunywa nimba bari bagiye gushaka umubiri bagiye kwikiranura n'umubiri simbizi kuko acuruza umubiri ubwo sabivuga neza niba rero bari bagiye kugura umubiri niba bari bagiye kugura iki simbizi aya abakunzi bacu rukaje reka tubyite icyo kunywa kuko reka mubwize ukuri reka manza naragize iki kintu wereka kubindikiranya abakunzi bacu agenda aho dukurikira ntabwo gucuruza ariko hari n'igihe ujya gufata akaburushete urabaza ngo mbese urafata umubiri noreze nyine yabaye nk'umubiri akagira ngo ni burushete z'umubiri ntabwo ngo bari bagiye kugura ibyo ntazi oya icyo kinyarwanda kiri wikomereze ntabwo bari bagiye kugura umubiri ahubwo bari bagiye gushaka indaya ni ukuvuga ngo ariko iki mpamvu ntari buze ko ngo nizo bari bagiye gushaka cyane ngo mbihamyeho ni uko aba basirikare bahageze ariko noneho ngo amakuru mfite hano muri ibi bice bya za tongo hano ahangaha nyine musanga bitewe n'uko ari igice ahantu hanafashe n'ishyamba niyo ngo harimo aba FDLR bigize abaturage baba bahereza amakuru abari mu mashyamba ndetse ngo hari n'abashobora kumara n'icyumweru yibereye mu nzu mo hariya no mu FDLR ajya no guhinga abasirikare mu masaha nijoro ngo barasohoka bagakora ibitendo byabo bagakwira bagasubira hehe mu mazu igihe cya kinkuru kwanza yabaye mu venturo abasore bo bakugendeye ndayifite mu mura none ziba zayampaye rwose 5/5 ziba zafashe kira kitu zikakizana ahangaha kugira impamvu nk'ibi ngibi tuba tubivuga ni ukugira ngo we mu 23 inagenda ijye gucakaza aba bantu muri aya mazu irimo aba FDLR birirwa baryamyemo hariya mu mazu bwakwira bagahinduka ibindi muri make bakora nk'uducurama burya uducurama nitwo tureba nijoro n'abahibu n'ibihibu n'ibihunyira nibyo nabyo burya bikora bireba nijoro cyane nibyo bagiye bikora akazi kabo nabo niho bari gukora idonera iti umugani wa sina makosa mana iyi mesaje ndayigufowadingira uyibone ati byabo ni sina makosa ahubwo bitwikira ati byabo n'ubundi babikora amasaha nijoro ntabwo ushobora kubona amasaha y'amanywa ko narabikubwiye urampakanya nijoro baba baryamye ku manywa baba basinziriye baba bari kugona bwakwira ngo bafite abantu babiriwe bazerera bareba ahantu hari abasirikare ba M23 ngo bamara kuhabona ubwo icyo ndimo ndavuga ubwo nabo barabyumva aho bivuze ngo inzira banyuze bazajya bahindukiriramo nabo bagomba gushaka ubujyanye bw'uko bazabana nabo mbere yuko batarabahiga nyuma yuko wenda mbere yuko babahiga bakabibagacaka gasuzuguro abasirikare rero bari 23 ngo bari bavuye ahantu impamvu ni kuba kuko ntabwo batinze ikigaragara bagiye kwishakira ikinywanyi nabo ni abantu arega icyo nzi cyo ni uko ngo umubiri biriya bintu bari abantu bacuruza biriya ngo kirazira ngo ubundi iyo bagufashe biriya bintu nahise nkora ikintu kijyanye n'iperereza iyo bagufashe wakoze biriya bintu waguze biriya bintu uri umusirikare igiti baragikokora umara amezi atandatu ubundi mu makuru mfite umara amezi atandatu mu ndake igiti baragikokora 23 si nk'uwagiye mu bintu by'amafaranga ukagenda ukambura abaturage hariya zitwababwiye abarokore defense batangiye imodoka hariya za karashi na n'ubu baracyayirimo baba kubise amezi atatu amakuru mfite bakubise amezi atatu imvuto n'inkoni ijana za buri mu gitondo hari n'abandi ntagiye kuvuga ntabwo ndibuze kurondogora byinshi baherutse gufata ku noti ku bihumbi 300 by'idolari ariko nabo ntabwo mvuze ngo babifashe bate n'ibiki byose inzira byanyuzemo imvuto ntabwo ndibuvuge inzira arega amakuru ntabwo ikeneye gukorana n'ibisambo ibintu byose tuba tubifata 5/5 ariko nyine tukaruca tukaruca urakoze ubwo rero aba bagabo ngo bagiye gufata icyo bita akavinyo bivuze ngo amakuru ahagije nyabonye ivumbi ryatumuka mwumva ariko reka ntikomeze buri nkuru ntabwo ibahaye neza ndikubona hari ibiri kugenda guca ku ruhande ndacyayivuga ndacyari hano muri tongo
abagabo bakimara kuva bakimara kujya hangaha za maneko hari masani mugoroba za maneko zirwa hariya muri bibice manza za FDL manza wabyira abakunzi bacu kwa bari bari kuri uyu mugore numwuga akora ko twavuze bavuye ntacyo bakoze nyine bafashe icyo bagombaga gufata urakoze niba ari n'ikinywaje bagifashe ibyo bari bakeneye muri make babibonye twikomereze ubwo ubwo butumwa bwatambutse ubwo niba ari numubiri ubwo babibonye yihorere tugiye ariko ntawo mbashinja kuko bazi karisa kirirego nubwo nibindi ntago bababyemerewe ariko hari ibintu bimasira nakubyeye ngo tubyihorere twikomereze ubutumwa bwatambutse atuma bakubita ibinyi ibiboko magana ubundi niba ari kubirya ujyawe niba ari kubirya hanyuma rero mu by'ukuri aba ba FDL babandi birirwa bari kubanekera bo mu baturage uzi ngo baramutse bajyanye nko kwa nzenze ziboko yaba jitu ndakubwira ashobora kubakubita ibiboko bakabisigaramo n'ideni nuvuga ngo aba bagabo imana yabarokoye ya mana yirirwa ahandi igataha i Kongo none ntabwo ndavuga itaha i Rwanda utashye muri Kongo naho yahatashye da kakaba tuvuga ibindi uyu mukobwa kugira ngo umve ko ibintu byari biri seriye uyu mucuruzi uyu mudandaza magara mugabo yari yamaze gutsimbura yagiye nabo bataramu bagiye urumva bamaze kugenda baba FDL wa muntu hagiye kubahamagara yagiye guhuruza zingo barahari ajya guhuruza mbu kugaruka bahindukiye asanga bagiye ntabwo bigeze bita ngo yagiye bo bari bamaze kuhava nibyo koko n'uyu mukobwa yagiye abaherekeje bagiye yaranabaherekeje urumva cyangwa ukundira n'icyo yarabaherekeje yarabaherekeje ubwo zinga amakuru zose bayakuye mfasha drone zacu drone zanjye uraziza ariko yanabaherekeje amaze kuherekeza rero abavandimwe bahageze ngo nta kindi bahise bakora kugira ngo bapfire icyarimwe bapfe niba ari n'abatanu barimo bose bagendere rimwe ubwo urumva ikikubwira ko aba bantu ni rwo rugero ndi gufata urugasanga ibyo urimo uratekereza si byo vuga ngo wenda tuvuga ngo ugiye kuvuga ngo bari bagiye mu Burayi ntabwo abantu batanu bose bakwigida ngo bagende bajye kumuraya kumumaraya umwe n'ibintu misiyo impossible keretse wenda kuvuga ngo hari harimo afande wenda bamuherekeje bamurinze wenda afite sovuze ko acuruza n'akabari bari bicaye bari kunywa n'ibyo ndimo afite n'abakobwa acuruza simbizi ubwo wabaye ni muzi ukuntu mujya mu bijya bajya babitonga wabaye si Kongo yose se kuki sumenye ko yabafite n'abakobwa acuruza nuko baje ari benshi kandi ntago ya ubwo rero bari baje kwifatira icyo kunywa wije usebye abantu we ikiriho rero aba basore bahavuye bakimara kuhavuye umudamu yari abaherekeje aba nabo baza n'igihwama baje gushwanyaguza ngo basirikare ba MTTC bari bari aho ngaho n'ikigerenade bati ikintu cyo kirahita kibasoza baranaga hubu mu by'ukuri gisanga abahavuye bahavuye n'amasasu wamena sasu rufayi ikintu cyaje gukurikiraho rero bakimara gukora ibi ngibi M23 abasirikare bahise bahugira aho hantu haturitse aba bagabo batangira no guhunahuna hirya mu ngo zo hirya ngo buri gipangu cyose bakigeragamo ufite agatelefone umuhereza uziritse henda mu nzu bazitura ariko byose byakozwe n'abirirwa bacyaracyaramo hariya nibo babaha amakuru amakuru donke atangwa na bariya baba barimo harimo n'abirirwa baryamye mu mazu yabo hajya haba harya ngo ni kofurefe nakubyiye ku manywa ndakubwira ngo ikintu gishobora gutuma abagabo bava muno birasaba ko M23 bifite eterigensi yo ku rwego rwo hejuru kugira ngo isobanure irondo cyafite ibintu byinshi irimo irarwana irondo ivangura irondo n'abajura urakoze kuko hariya irondo ryivanze n'abajura cyane rwose usanga abaturage bavanze na FDL rero kugira ngo bisobanure ni uko M23 igomba kuba ifite eterigensi yo ku rundi rwego ubwo operasiyo se irarangiye turacyabirimo ariko n'ubundi turimo turabigana ku musozo turayisubitse M23 ifite ibintu byinshi byo gukora nk'ubungubu tugiye kugaruka ahantu hari imirwano nonaha barimo bararwana noneho ibaze ahantu barwanya barimo barakura amaduye ariko hakagira undi usigara uwo niwe uri gusigara atesha umutwe abaturage twikomereze inyasi we ngo yahunze bigenze bite kamanza tumva ahantu hari imirwano hano muri Rucuro tubone tugaruke kwa inyasi
sibyo se akiye twaye ahari mirwano muri amasaha ahari mirwano muri amasaha hehe aha komeza komeza rwose utubyiri ubice byabereye mu mirwano igihe ukirukura muri drone zawe ugenda urebe aho byabereye nuko byagenze kugira ngo ubigeze kwa dukurikiranye aha hantu habereye imirwano ngo bimeze bite ahantu habereye imirwano anze mpinjire nukuba ngo ahantu hari imirwano muri amasaha amasaha ayanga rwose turimo imirwano iri ahantu bitaza aha ni muri ni mu misozi ibihitwa ngo ni gitereko gitereko imisozi ya gitereko abantu murayizi ni hagana ahantu hitwa za mirangi ni muri rucuro ni cyagara cyangwa se cyagara ubwo biraza guterwa nuko usoma cyagara ubwo byumvikana cyagara ndetse na bita ngo ni sherere hafi yaho bita ngo ni za birundure aha nitwe ngo ni sherere ni hafi ubwo ni cherere ubwo twasoma cherere cyangwa se sherere uko babyanditse bisomuko ni cherere cyangwa se sherere ni mu misozi ahangaha ya za birundure niho imirwano ubu tuvugana rwose iri ndetse imirwano ikomeye cyane drone zacu zirahari niyo mpamvu nta operation twaba muri amasaha mu masaha akurikiye twamaze kuganira na za drone imirwano irangiye cyangwa se isobetse ribwo turaza kubabwira uko byafashe imirwano yari meze inyasi ngo bimeze bite inyasi ngo yahungiye igoma twerwe byatumye ahunga ngo bita Jean Marie ngari mu batumye inyasi rwose ahunga akava mwabiri yabice zandurumo iyo yarari inyasi inyasi utumaze imitsi tubabwira yarakuruwe n'uwo bita Jean Marie urumva imana yatura nyuma y'uko bita Jean Marie rero abyeye inyasi ngo ndabona ibikorwa uri kugenda ukora bitari kunezeza hari ibikorwa ndi gutegura bishobora kutazakugwa neza urumva nyuma yuko yari yafunze mu depite bita Nshuti ayo wangira Nshuti umuhungu wa ayo wangira Samvura urumva uyu ni perezida nasiyonali ni depite nasiyonali depite nasiyonali mbese depite n'urwego rw'igihugu ntabwo ari ku rwego rw'intara ni ku rwego rw'igihugu nyuma yuko amufashe akamufunga ibintu ngo byakomeje kumukurikirana uyu bita rero Janvier ngo yahise afata abasore bagera ku 1500 narabye ngo ngiye kubahata icyo bita imyitozo ngo rero abangaba ejo niho bapasinze cyangwa se niho barangije imyitozo ariko ngo iyo myitozo bari bapasinze ariyo kugira ngo bahige uwo bita generale Inyasi generale Inyasi rero nyuma y'uko amenye ibigiye kumubaho yuko umukuriye yamaze kumwivumburira ndetse n'uko atakikeneye gukorana nawe bijyanye ngo n'ibikorwa ari kugenda akora uwo bita Inyasi rwose yagize gutya asiga abo yabanaga nabo ubwo ndavuga banyeganyega kuko asega uwo bita Mbogowe ahe byararangiye rwose yahise agira ute ngo yaje muri Goma yitaba muri Goma nyuma y'uko yumvishe uwo bita Jean Marie agiye kumuhiga ndetse akamuhigira hasi uyu mugabo Jean Marie uyu nguyu Jean Marie ndetse na Inyasi narabibabwiye ko iki cyama cyitwa ngo ni Nyatura ubundi bavuga ko ngo ari cya Jean Marie ariko Jean Marie uyu mugabo witwa Inyasi ngo yahoze ari umuFDLR ngo ntabwo uyu rero Jean Marie yavugaga ntago ajya avuga ngo ryumvikane nka Inyasi kuko ngo Inyasi ni ikigome ni shitani ni kasha amashokero ku buryo ngo Inyasi iyo yavuze ngo Jean Marie ntago asubiramo hari ibyo ashobora gutegeka uyu nyiri umutwe ntagire icyo avuga uyu mugabo rero ngo yashatse guhungana abasirikare ngo yigire muri za warikare aba bazarendo bamwe basigarana na Inyasi bitewe n'amategeko yiwe aramureka aragenda
asigara akora byinshi bitari byiza ari kumwe n'aba basirikare biri abigitanze n'imiki byose yabikoraga nagukoresha amasarongo ari wenyine n'aya masarongo byajyaga ku mufuka wiwe uyu mugabo ngo yagiyeyo iyo hirya zawe ari kare none ngo gutoreza abasirikare bagera ku 1500 abasirikare ngo bitegwe kuza gutsinsura inyasi bakabona gukomereza mu byukuri kuri M23 ariko inyasi amaze kumukura mu inyasi rero bamaze kumukura mu nzira nawo basirikare bandi be akabatwara ariko none inyasi ngo nyuma yuko abimenye kuwitwa Jamari ngo ari gutegura urugamba rukomeye cyane ndetse asiga afite nabandi banyatura benshi cyane bamuri inyuma nabo yatoje nabara banyeganyega burya ngo babanaga na inyasi ariko bakumenikana na Jamari ariyo bemera cyane kuza twenda kuza ubugawe ngo sinzi wa muri ya kara akuramo magara ye hakirikare akuramo ake karenge nyakijije amagara ubwo rero tubabyaye nyasi ari muri goma namaze no kumenya none na karitiyarimo aha tukekomereza uyu rero nyuma yuko abasirikare 1500 bajama ngo bapasinze ngo nuko bari biteguye kuza guhiga abigometse kuri Jamari bari ku ruhande rw'uwo bita General Inyasi ubwo rero sinzi ngo ibiraza gukurikiraho ni ibihe nyuma yuko bapasinze ariko bagapasinga Inyasi bari kure mwake karenge ese barakurikirana M23 ese baragana hehe ubwo ibindi byose turagenda tubikurikirana isaha ku yindi twikomereze i Burundi Bujumbura umujyi rwose n'umurwa mukuru wa Burundi imirambo myinshi cyane iva muri Repubulika tukabanza tukabanza kuri inkuru ya Barutundura ndetse n'uyu Patrick Muyaya bamaze kwerekwa imiryango binjiriyemo bonge bayiberetse reka iyo ntago turatindi y'abarundi niho turakurikizaho n'ubu iyo turatinda turi no kwisesengura ngaho kubita inkuru y'abarundi twikora abarundi nyuma yuko harya ngo babita abaki abarundi abaterete oya bamaze kuva mu mubiri ni ibiziga mugabo ibiziga mugabo bikomeje kwinjira mu Burundi ngari byinshi cyane hakaba ngo hari n'umumajoro rwose wabashije kuraswa ariko kugeza aya masaha izina rye barigize ubwiru z'icyo bitubwiru cyangwa ibanga rikomeye banze gutangaza amazina yuko kwanga gutangaza amazina ye no kugira ngo wabone icyo babwira umuryango we urumva kuko bazi yuko badukurikirana cyane iyo tutangaje amazina ye duhita dushyira ku mbuga mu Burundi bakabimenya bakamenya iyo yaguye uyu rero yaguye mu mirwano yahuje M23 ndetse na FARDC hagwa ngo abarundi benshi cyane ubu ngubu ya mafuso wavugaga ngo ari kwerekera mu Burundi yikoreye imirambo y'abarundi abarundi bakomeje gutikirira hariya muri Sud Kivu ni intara y'amajyepfo ya Kivu abarundi rwose bakomeje kwatikirira nyuma y'uko ari imirwano ikomeje kwerekera ndetse imirwano iremereye cyane hariya mu bice bya hehe ni mu bice bya za hariya hejuru za Rwangara hari mu bice bya za Rwangara na za Kavumu ndetse na za Busogo na za Gashovu aha rwose ngo abarundi bakomeje kubatikirira ari benshi cyane ariyo mpamvu rwose ngo imodoka ziri gutunda ubutitsa ubwo rero umuntu navuganye nawe mu Burundi ari Bujumbura yambye ati mwa bantu mwe bari kujya bazana mu ibanga ariko biri kujya birangira tubimenye kuko imiryango yabo duturanye nayo bari kujya bakura umuryango ngo ngwino tuguhereze dukeya ubigira ibanga bari kugenda bashikira umwe ati ngwino n'umusirikare wanyu ibisimba bya muriri ishyamba niyo nizo tekinike bagira ngo na tekinike ari gukoresha ariko ntakiri kubuza amakuru gusohoka bizajya bitugeraho bidusanga hano twibereye ngongeza kuri Rutundura no bita Patrick Muyaya ministre w'itumanaho muri Repubulika Iharanira Demokarasi uyu mugabo bamwita ministre w'itumanaho ni ministre w'itumanaho Patrick Muyaya w'umuco n'urubyiruko ni ministre w'umuco ministre w'umuco n'urubyiruko akaba umuvugizi wa guverinema ndega n'itumanaho byongereho uyu mugabo rero ngo hamwe n'uwo bita ministre w'ububanyi n'amahanga Rutundura ni Rucombero Mutundura uyu mugabo ngo ubundi ngo nibo bagiraga giseke inama yo kurasa mu Rwanda ati tera u Rwanda ataka nyaboneka ataka
atakaho kagira imana we uyu ngo rutundura ngo yageze ari igoma ngabonye umusozi ngo amorubavu ndavuga ngo mbese unaharangwe ni muri Kongo ngo baramubyatereka reka arane mu Rwanda ati babandi ngo batuzengereje ngo bari hariya urukumva ibyo binabavuga ngo yahamaze isaha imwe ahita yurira indege aragenda kuko yumvaga ijambo avuze bishobora kumukoraho ahita asubira Kinshasa ugati ntibazajya kugera Kinshasa hake kabiri aba rero ngo gisegeti yaheretse umuryango byatewe n'iki ni nyuma y'uko bita Muyaya Patrick Muyaya umva ejo bundi sitwabumvishije ijambo ari kuvuga ngo abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda bavukiye muri rucuro bakavukira amasisi by'umwihariko mu ntara ya Nord-Kivu muri Kivu y'Amajyaruguru abantu ati rwose tubemera nk'abakongomani ndetse n'ururimi rw'ikinyarwanda turwemera nk'indimi zikoreshwa muri Kongo ubwo nawe yari yatangiye kugaruka muri modu nzima none baramubira ngo gisegeti yamubwiye ngo amagambo bavuze bayasubiramo nayasubiramo ngo subiramo numve ati ibi ngo bari barabivuze kera ahubwo uyu mugabo Kisekedi Kisekedi ngo nyuma yuko aba bagabo ari bagenda bamwakiserera ngo niyata ku Rwanda Gisekedi ngo yaje kureba atari ka bagabo bahora bambwira gutera u Rwanda na M23 twara yinaniwe aba banyifuriza amahoro natutse mwuka byaramwe ati aba bagabo bahora bambwira ngo niyata ku Rwanda banyifuriza ibi umutekano ati nyamara no aho kugira ngo bige ukuntu turi bukubitiye M23 tukayivana dore no yaratunaniye twata ku Rwanda ariko aba bagabo bafite uwuhe mumaro ngo bari n'abajyanama bakuru ba Kisegeti ngo ni bihariye ariko bamuvuga ngo bihariye bamuyobyaga bamaze kuba birandura rero baberetse muryango shyiraho umuvandimwe igoma duha amakuru twinjirane muri amakuru rwose aba bavandimwe aba bajyanama ba Gisekedi Chilombo ya tumuterekeho twumve uko byifashe namba rwose icamo cishamo turebe yuko aza kuduhereza rwose icyo bita idonido mu biri kubera muri uyu mugi wa Goma ubu rero muvandimwe ashobora kuba ari kujya ku ruhande kugira ngo arebe uko bigenda ko nawe rero yakagombye kujya bakandukando rwose turebe ko tumubona ubundi tumushyira ku murongo kandi mwese uri kudushaka nawe kanze nkubite kuri iki cyogajuru ndebe telefone ngo zizwiho kuba zire ari intumwa kure katurebe nje uramukureho kaze numva wowe wamuteretseho umutereka ariko kabone camo ngewe katulabe kutacometse urutsi kutacometse umugozi wa telefone tayita basi umuvandimwe nawe kubanga ari nebizibu simanyi mbona rwose nibiki hari ndi nkuru se yabi hari wenda kugira ngo tunyuzeho kagiri nkuri akagiri twigeze tuyivuga se ntabwo twayivuzeho dufite amakuru wa muntu we humura ntugire ikibazo rwose ngo igihe wenda
akikoza hirya no hino tukaba tumanukana n'iyi nkuru ya Kagiri. Wenda turaza kumufata turi gusoza ikiganiro Kagiri nawe nyuma yuko abasirikare bagiye bahatikirira bahura n'uruva gusenya ndavuga mwabira bice bya rurumbu kamanuka za Karongi harakandi gace bambwiye di nze nkarebe ndiba ndibukabona kagandi gace ngaba abazarendo bari bigwanditsamo ngo bigize ukuntu ariko ngo ya 23 nayo yamaze kubakuramo kanze nkarebe kagace ni akahe di kanze nkarebe ahangaha ahangaha ngo n'abazarendo bari bariye Karungu bavuze ati rwose nituva ahangaha tube turi abasiviliyani aho bita kukagobora unamubaje ati se ubu bicaye hehe arasubiza ati bicaye kukagobora ariko naho muri aya masaha bamaze kubakinagiza nkunga arampamagaye mufate wese nakubwiye buriya yagiraga ngo yes alo muranyumva mwiriweho neza mwana nzambe turaho nta kibazo gihari uretse yuko iyo mvuze nta kibazo gihari ni kuri njyewe kuko naramutse na niriwe nta kibazo kabisa amakuru ariho hano guma ni imikurungano nk'uko bisanzwe ibintu bigoranye abaturage tumerewe nabi guverinoma nayo yacitse intege nyinshi cyane ntiwareba kabisa ariko ni intsinzi kuri twebwe kuko twari dufite ibibazo n'ubundi ntacyo guverinoma itumariye yaciwe intege n'iki mu by'ukuri mu gihe bivugwa ko uwitwa Ibrahim Traore perezida w'igihugu cya Burkina Faso yamaze koherereza abandi basirikare cyangwa se umusada yaciwe intege n'iki mu by'ukuri ndavuga gucika intege nahangaha mu karere ka este cyangwa mu karere k'uburasirazuba bwa Congo kuko nitwebwe dufite ikibazo nyamukuru reka duhere nka hano mu Gunga amasase yaraye avuga cyane mwayumvishe namwe yamasase amaze amasaha agera muri ane hakwari gusubiramo bazarendo basubiranyemo ariko aba bazarendo basubiranyemo ntabahaguye bahaguye ahubwo nuko bata guverinoma itari yashyira ahagaragara ikibihishe ariko yari amakimbirane burya yaturutse kera ubu igihe bakubise masisi igihe barwanaga za masisi urabona bafata Rubaya bagafata na Ngungu icyo gihe hahise hazamo amakimbirane hagati y'uwitwa Kigingi na Mutayomba uwo Mutayomba we yarafatanyije n'uwitwa Shamamba bose ni abazalendo ariko bagiye bava impande zitandukanye nk'uko bamwe bari bapariko abandi bakaba banyatura abandi bakaba ba APCLS ariko bahuriye kuri iryo zina gusa ariko ntabwo bari mu mitwe imwe igihe babaga barwanaga imbere yaho icyabaye rero ahamugunga uyu Shamamba na Mutayomba kuko bitandukanyije na uriya Kigingi yahungiye iriya za Gatoyi abonye ahungiye za Gatoyi aba bari imbere yaho bari baramubujije kugera za Rubaya na za Ngungu ubwo nabo baza guca iza Kabingo bagenda za Nyakigano baza muri Sidi Kivu icyo gihe ni M23 yari yabarashye yabirukanseho ubwo rero bagarutse ya makimbirane kuko ari abayobozi nyine ba wazalendo ubwo hagati y'abashyigikiye Shamamba na Mutayomba n'abashyigikiye Kigingi niho bagiye kurwanira ku rugo ruba ahantu ahamugunga ku rugo rwa Kigingi kuko habayo umugore we n'abana niyo baba ubwo rero niho icyo kintu cyabereye bararasana ari amasaha ane yose nicyo cyabiteye kurasana ariko abahaguye ntibari abatangaza twagiyeyo nageze umugunga aho umugore
kwa kijinga tuye mbaza abaturanyi kuko ntabwo ushobora kwinjira ngo ugiye kubaza umuryango wa kijingi. Barambwira yuko haguye abasirikare benshi, hari naho hari hagaragara amaraso, ubona yuko barasanye bikabije. Andi makuru guverinere Kirumwami yari yasutse abapene n'aba basirikare nyine bafunga nyine abasirikare aba mbese ni polisi militari polisi yari yasutse abasirikare benshi kugira ngo babuze abazarendu kutagera mu mujyi mbese ntibakandagira hari umuhanda w'umukara nabo bakaguma mu nkengero za Goma, bakaguma muri zira nkengero za Mugunga Sake, bakaguma na hano za Kilimanyoka ariko ntibaje bagera mu mujyi. Kuva rero imirwano yubuye nimugoroba kuriya musozi wa Ndumba uriya Ndumba ntabwo ingwano zijya ziburaho ibitero bya gake na gake kuko bararasa ntabwo bataka ubungubu ni launching ibitwaro biremereye ni sharing ubwo batangiye kongera kugaragara ku mihanda aricyo cyanateye iki kibazo cya nimugoroba batangiye kongera kugaragara mu mihanda ya Goma n'ahandi hose kuko guverinere Kirumwami uriya na niwe mugaba w'ingabo urabizi niwe ukuriye operasiyo ya Norkivu hariya ubwo akaba yagiye hariya za Minova ari kubwira abaturage yuko ababeshya nyine urabona yuko za Rumbishi za Shangoe za Shanjo aho hose hafashwe ari hari ababeshya bwebeshya abaturage yuko ubwo bucyayi saka kubugariza ariko na n'ubu Ndumba mu masaha ine n'igice saa tanu imirwano yubuye imirwano yaciye ibintu ubwo rero mu masaha tanu imirwano yubuye sheringi nyinshi cyane FRDC n'abazalendo bari kugerageza kurasa Ndumba kuko uriya muhanda ujya saa Kibweramana za Shasha na Minova uriya muhanda ni strategike kandi udafite uriya musozi wa Ndumba kuko M23 ifite uriya musozi wa Ndumba uriya muhanda nta muntu nta gufata ibintu ngo bivane za Sake ngo byerekeze za Bweremana za Minova na za Shasha ubwo uriya musozi rero niwo bari gushaka gutesha umutwe mu ventura ngo barebe yuko yahava ariko byabananiye kabisa kandi nabo ntibaza n'amaguru kuko uriya muhanda ubureba umuntu wese uturuka Sake kuva guturuka mu ibambiro uza Sake uriya muhanda wose ubureba umuntu utambuka nk'uko ureba umuntu muba muri kumwe nicyo gituma bakomeje kuwusheringamo kugira ngo bafungure uriya muhanda kuko urabona ibyo kurya imbunda abasirikare bajya kurwana za Sud Kivu bakoreshaga uriya muhanda byoroshye cyane none ubu bacisha ibikoresho mu mazi ikimiki birabagoye cyane nicyo gituma imirwano ikomeje hariya muri Ndumba kabisa ni ibibazo ariko turashima kabisa M23 ikomeze hafate kabisa ihakomeze ndetse igere naho mu mujyi wa Goma kuza mu mujyi wa Goma ho inkuru ni nziza kuko bavuga yuko Baudouin Ngaruye yaje hariya arashaka gutabara abaturage kabisa kuko abaturage bakomeje gukora imyivumbagatanyo bavuga ati se abari muri eneo za M23 bariho bararya ijoro n'amanywa ariko Goma twebwe aho turi ngo ni muri guverinema
turababaye cyane urabona abaturage barabangamye wahangaha gufunga no gufunga saa kumi n'imwe nk'ubu ngubu mu kanya baraba bafunze ibi imikorere yose irabirangiye urabona rero ni ikibazo gikomeye mu gihe turi muri guverinema ahantu hakagombye kuba hatunganye ahubwo niho hasa naho habangamye kuruta abaturage kuko urumva hari abaturage bari barahunze bashukwa na guverinema yuko aho M23 iri ariho hatagira umutekano ariko byaje gutungurana muri izi nkambi abari bahungiyemo bava muri biriya bice byabaremwe intambara za Kibumba za Mushaki za Kirorirwe aho ngaho nabo batangiye kuva mu nkambi batoroka guverinema yo ikabeshya yuko ibeshya abaturage yuko bari abatwa na hano tugira ubwoko bw'abatwa bakunda kwibera mu mashyamba abasigajwe nyuma n'amateka yego bo bavuga yuko aribo baturage ngo bahise bajya mu mashyamba iyo M23 irimo ariko kwari ukubeshya ni abaturage bananiwe nta bufasha ntaki barananiwe basubira iwabo aho M23 natwe ahangaha ntabwo ari ukuvuga ngo ni uko tubura inzira ariko nanjye ubu ngubu tuvugana mbonye ukuntu twajya muri endeho za M23 twajyayo ni byiza rero kudusabira ubufasha batwumva bose M23 leta zindi zose ni ukudusabira ubufasha bakadufasha kabisa asante sana murakoze cyane murakoze yes urakoze cyane rwo turasubira amasaha nimugoroba yego sawa sina makosa ndakumva muvandimwe hari icyo atavuze se ntacyo atavuze ntacyo abakunzi bacu batumvishe niyo mpamvu natwe rwose turi kubatabariza ya tugeze ku musozoro w'ikiganiro dushimire cyane abantu mwabanye natwe rwose tubonereho kujya gutegura amakuru y'umugoroba mwakoze kubana natwe tuze gusubira mu masaha ya nijoro biraza kuba ari mu masaha saa tatu kuzamura saa yine gutyo tubararikire iyo saa rwose kuza kuba mwumva amakuru agezweho tuze gusubira ciao ciao ciao.